ni ukuvuga ngo imana bite n'inzira igenda ica niba araca inzira ngabona kano kantu izaca n'izindi ko ntabwo nzi ko nzakabona ngo nukuvuga ngo niba yarakoreye umuntu akaba mbwatereka nkakugurire izongera ikoremo ni wenda mbone izindi sapoti zirenze n'izi ngizi ko niba ngibi ntabwo nzi ko bizaba ubwo imana izakora n'ibindi aho nkubwira iyo ngo iyo urimo bino bigori iyo bivuye kubigura uraza ukabifata ukabisimbiza ugakuramo byanuza biba birimo ivumbi yes warangiza ugashyiramo amavuta ugafata n'igitunguru ugakatiramo dore ngiki igitunguru umaze kugikatiramo washyizemo n'amavuta urabivanga amara kubivanga ukabanza ugafuka kano kamashini ukara gutya urabanza ugahita ukatsa kugira ngo iyi safuriya ibanze ishyuhe cyane kuko imaze gushyuha nibwo bino bigori bishyiramo bigaturagurika byo urimara nk'iminota nk'itatu nibwo ibigori bimaze gushya n'ubundi agasafuriya karifunguramo hejuru bikaza bimanukamo hano hasi ukagenda uhereza n'abakiriya kandi ndamukunda nawe arankunda dana namamagaye ahubwo ese nkubeshye mwitabe se murekera cyangwa mwitabe ntacyo mwitabe ushyiraho pareye by'amagare akunzi wa Kigali 500 reka twumve ibyo arimo aramubwira mu gihe twe turaganira nyine yahise amuhamagara twumve uko bimeze wapi ntabwo ndi mu kiganiro ndimo ndotsa injugu urankumbuye shashi nanjye ndagukumbuye cyane pe ni ukuri yewe numvaga ntari gutekereza neza yo ni ukuri ariko nanjye ni uko pe nanjye ni uko ahubwo nakomeje kwifata kuguhamagara navuze reka mbitwaze gake nze kuguhamagara byibura nka saa yine numva uko waramutse numva uko umeze yego niyo mpamvu rwose rukundo rwanjye saa yine none dore saa sita zirarenga ariko twavuganye da kuri WhatsApp ubusa aka kanya warimo ukora iki ngiye koga reka nanjye ngusuze aho uri hose mu bice bigiye bitandukanye nizere ko umeze neza cyane muri rusange nizere ko uri mu nkuta enye z'igihugu amajyepfo amajyaruguru iburasirazuba ndetse n'iburengerazuba muri rusange turi nk'uko mubibona muri rusange tukimara kugera mu makaritsiye nk'atandukanye mugahita mutubona mu muhanda bigiye bitandukanye muhita mubona ko tugiye kuvumbura hanyuma icyo tubasaba noneho bose turabasaba gukaraba amazi meza n'isabune dusigamo intera ya metero muri rusange mwakunze ibiganiro byinshi twajya tubagezaho nyuma y'uko Kaganga yanyuze muri byinshi bigiye bitandukanye mwarabibonye mwabonye video yagiye ko umukunzi we yagiye muhoze yagiye kumushopingira imyenda y'umunsi mukuru we wa Saint Valentin mwarabibonye byose bigiye bitandukanye kuri uyu munsi tugiye gusura Kaganga mu kazi ese koko ibyo yabwiye isi yose muri rusange akora iki acuruza inzugu se akora iki muri rusange turashaka kuba twamusura tukaraba byinshi bigiye bitandukanye Dani dushobora gukomeza ariko icyo usabwa muri rusange urasaba kanda subscribe rekesha ndetse na comment kuri Kigali 250 ariko ikindi tugusaba comment zaba zirakeneye inama inyunganizi muri rusange aba diaspora mwese abarundi mwese abatanzania mwese ibihugu byose bigiye bitandukanye mwamaje kumenya ko Kigali yaje iziye mu gihe muri rusange kandi yaje kubagezaho amakuru meza abayizi ikigaragara nuko ubukangurambaga bwacu cyangwa bw'igihugu cyacu cy'u Rwanda bukomeje gukorwa ariyo mpamvu ubwinshi bw'abantu bwagiye bwiyongera muri rusange ariyo mpamvu bahise bavuga ati umujyi wa Kigali wose ndetse n'intara zimwe na zimwe muri rusange basizwe muri lockdown muri rusange gusa reka twizere ko ibiganiro byacu byose muri lockdown ntabwo twe tuzicara twemere gukora tuzagenda tubagezaho muri rusange Dani ngira ngo ntabwo tuza kuvanaho Kaganga ngira ngo urimo uramubona neza ari mu kazi tujye kuganira nawe byinshi bigiye bitandukanye ariko icyo twibutse Kaganga amaze kuba umusitari yanambwira ati siyaka na hano nyinyura ngo abantu bareke guhagarara kadukara kwanda turebe
banze dukarabe muri rusange kugira ngo dukomeze twirinde COVID-19 muri rusange. Patro Kaganga. Yes siyaka. Ni sawa iko nono nawe. Mugende. Kabisa nono nawe. Ukorera imbere cyane kandi ni Kigali 500. Of course Kaganga mwamuye Kaganga. Twagusuye kugira ngo barebe ko ibyajya kubabwira utababeshya. Ntago mbeshya ahubwo kabisa kazi ni kazi. Wenda urakomeza wikora ibyo ukora, tuze no kuganira, utubwire se watangiye ryari gucuruza injugu, wabihisemo gute, nibwo bushobozi bwawe cyangwa nukora ko nta bushobozi ufite kugira ngo ukore ibindi? Nubwo bino mbimazemo iminsi nk'amezi nk'abiri. Mbimazemo nk'amezi nk'abiri. Ubushobozi nyine nuko ndi kubikora nuko nta bushobozi mfite, ariko ni nabonye ubushobozi bwo kuba wenda nacuruza injugu. Mbona umuntu unera inkunga kugira ngo ure kano kamashini gakora injugu kugira ngo nanjye nangire kuba nakora ngo niteze imbere. Mu minsi iri imbere ni ubukwe, nubwo turabitangaza ndabizi muri rusange, bizavamo ubushobozi bwo kuba wakora ubukwe ugatunga n'umugore. Ni ukuvuga ngo Imana bite n'inzira igenda ica, niba araciye inzira ngabona kano kantu izaca n'izindi, ko ntabwo nzi ko nzakabona. Ko nukuvuga ngo niba yarakoreye umuntu akabambwa atereka nkakugurire, izongera ikoremo ni wenda mbone izindi sapoti zirenze n'izi ngizi. Ko nibi ngibi ntabwo nzi ko bizaba, ubwo Imana izakura n'ibindi. Yego. Hanyuma abakurikiye Kigali 550 barasabwa iki ku ruhare rwawe Kaganga ndetse no mu bikorwa byawe bigiye bitandukanye? Nuko ngo mu bikorwa byanjye bakomeze banshyigikire. Ndetse wikorera ibyawe ntari bito. Wikorera ibyawe turakomeza tuganire. Bakomeze banshyigikire. Nanjye ndebe ko hari aho nava, burya nta muntu umwe wigira. Nta muntu umwe wigira. Iyo ubonye nk'abandi bantu bagutera nk'ingabo mu bitugu, ibintu birushaho kuba byiza cyane. Wenda tukibutsa dukurikiye ni Kaganga, muramuzi mu bihugu byinshi bitandukanye mwamaje kumubona. Kaganga, ubundi guteka injugu turamukunda ushyiramo ibigori n'iki, wenda udusobanuriye babiteka gute, babikora gute? Ubu tumeze nk'aho turi muri kazi. Nanjye maze kumenya kano kamashini nyikagura byabanje kuntonda ndahomba, ariko ubu ngubu mfite nosiyo nakwigisha noneho nanjye. Bimeze bite? Tubwire nyine nazo twize. Ni ukuvuga ngo nyine mbere yuko ufungura, iyo ugiye gushyamo ibigori urabanza ugafata. Reka nakira bano hantu. Ikibazo bakunzi ba Kigali 500 ngira ngo Dani rongera werekeza hano gatoya kugira ngo tumaze tuganire. Mwabonye aho Kaganga akorera, acuruje inzugu nka Kigali 500 nyine twamusuye kugira ngo tumubaze byinshi bigiye bitandukanye, hanyuma anatubwira uburyo yotsamo cyangwa akarangamo injugu muri rusange. Ariko nanone nawe utura mu kiganiro, akazi kose ni akazi, ariko dufite amatsiko nkuko nabimubajije munsi wo kuba yazashaka umugore, ese umugore azamutungisha injugu, ariko burya umwuga mubi ni ukwiba, kwica no kuroga. Ndagira ngo wenda arimo arakira abakiriya be bagiye batandukanye. Cameraman twongere Dani, twongere tumwerekezeho, hanyuma bafitemo abantu indani nyine arimo aragenda savinga baha injugu n'iki. Kaganga ariko tubwira ngo ino nosiyo ngo uteke nyine aho nkubwira iyo kongo, iyo bino bigori iyo bivuye kubigura uraza kubifata ukabisimbiza ugakuramo byanuza biba birimo ivumbi. Warangiza ugashyiramo amavuta, ugafata n'igitunguru ugakatiramo, dore ngiki igitunguru umaze kugikatiramo washyizemo n'amavuta, urabivanga, amara kubivanga ukabanza ugafuka kano kamashini ukara gutya, urabanza ugahita ukatsa kugira ngo iyi safuriya ibanze ishyuhe cyane, kuko imaze gushyuha nibwo bino bigori bishyiramo bigaturagurika. Byo urimara nk'iminota nk'itatu, nubwo ibigori bimaze gushya n'ubundi agasafuriya karifunguramo hejuru bikaza bimanukamo hano hasi, ukagenda uhereza n'abakiriya. Ibi bintu warabyigiye cyangwa wabyigiye ni ishuri ry'ubuzima ryabikwigisha? Iri ni ishuri ry'ubuzima, ni ishuri ry'ubuzima, ko n'umuntu akaguze nawe yarambwira ngo uzagende ngo ubikore gutya na gutya. Ako kanya ndetse nkazana ndaza nkageje aha ngaha, nabanje ndahomba nkashyiramo noneho nkashyiramo umuriro mwinshi cyane, bigahita bigenda bigashira byose, nkahita mena hasi.
umunsi wose uretse ibiceri 250 nacuruje gusa. Ibintu byose byarashiririye. Bibaho bwa mbere, bwa kabiri, bwa gatatu, ariko ntabwo ndi metre kabisa. Hari umuntu ushobora kugwa akamashini ka kizungu muri rusange gakora ukundi kutari uku nguku, uwo muntu umubonye aramutse abikwemereye wakemera, ese uramusaba? Aramutse akama, urumva naba ngeze mu indi ntera, naba nzanye agashya muri quartier ntuyemo. Nk'uko babonye akandi kamashini batazi, mbega bona kadasanzwe, urumva ko noneho byaba ari sawa. Urumva ko hari indi level namwe, kuko nuko niba akangaka nakaguze, hari utundi turi hejuru y'utungutu. Akangaka ni kamwe kari hasi, niko kanyuma ko hasi gaciriritse. Hari utundi turi hejuru duhenze, turi muri gibiri twiza cyane pe, kurya waye tugafata nkaho kakajyana kuri kaburimbo kandi kakaba kameze neza cyane. Umunsi wabanye na Muhoza uzamwisha guteka injugu mu gihe nizaba udahari wagiye mu bindi aziteke. Ahubwo se nabwo abashaka kuba yaza ngo mfashe, ashaka kuba yaza ngo mfashe, mva buri kimwe cyose mbega yifuza ko yaza hano ngaho ku kazi tukicarana akamfasha, ariko nyine ntabwo namugora. Burya iyo umuntu mukunda ntabwo ushaka kuvuga ngo ngwino nawe ufite ibindi bintu yakagombye kuba yakora, gusa mbwa atari igihe uzamfasha haracyari iminsi. Ganga, nyuma y'ibyo turimo turaganira, wenda wicarira ukomeze gahunda zawe, ibyo ushaka byose ntari bito, ariko nawe nawe ugomba kwicara nta kibazo. Ibyo Kaganga akomeje kuganira natwe nka Kigali 500 mwabyumvishije, gusa kameramani wanjye kate no haruguru ubereka amakaritsiye agiye atandukanye, kuko abo dukorera ni Abanyarwanda, ni abari mu bihugu bigiye bitandukanye, ni abaturage muri rusange. Akeneye kuva mu muhanda akaba yakicarana mu nzu nyine atekera abantu injugu, kandi abazungu muri rusange nabo barazikunda n'abandi. Injugu tuzi ko ari ibigori bibisi uteka bigasadagurika, iyo uziriye ziba zimeze neza cyane muri rusange. Ajya kutuzanira agatebe kugira ngo nanjye kwicara ahangaha muri rusange tuze kumuganiriza byinshi bigiye bitandukanye. Nibyo byanze kugira ngo menye imikorere bimeze bite, twongere tunaganire kuri wa munsi umukunzi yagiye kumushopingira, nyuma atashye yabyakirute cyangwa n'imbara rya nijoro byemeze. Kaga, yes, najya bajya kugushopingira imyenda y'isabukuru y'amavuko, nyuma utashye ryanyu wumvisha umeze ute? Uriya munsi umva byari byiza cyane, byari byiza. Nageze no mu rugo ngiye nafite imizigo bya danje, rimwe nahise nangira no kuyambara, nahise nangira kuyambara, ndafata icyo koza cyo drip umukobwa nguriye, ngomba guhita nzambara n'iki nyine tunandi natwika. Muri iki gihe ntabwo byemeye ibirori bigiye bitandukanye, kandi n'ikindi cyabayeho kiriya kiganiro twagikoze turamenya amategeko n'amabwiriza yo kwirinda COVID-19. Anniversary yawe imeze bite, ndetse hagiye kubaho iki? Ko nzi ko itagikozwe muri rusange, ninakorwa uzayikora n'abantu bo mu rugo iwanyu muri rusange. Ni ukuvuga ngo n'ubundi isabukuru yanjye y'amavuko kuba nta kizayihagarika, kuko nuko niba mu rugo nshobora ati ngewe burya ibintu byose byarakemutse bya online, ngiye nshobora kuba nayikoresha. Tuvuga niba sheri wanjye atabashe kuba yaza, niba atabashe ko byari binshiriranye, ni uko ngo urabona ko ibintu byarakemutse, ibintu bya online birashoboka yuko nshobora guhita mfata cyane cyane nk'abafana banjye abo mfite nimero tugenda tuvugana, noneho nkahita muhamagara online, nkashyiraho nuza nyine tukavugana kuri video call, noneho nkafata umuntu akazajya agenda bereka ibintu byacu ukuntu bimeze kabisa. Niba ari ufite gahunda yo kunshyigikira, kuba se nindamuka mushyigikiye nkamuba namufashe kuba yabona iyo keke, cyangwa kuba yabona nk'ikindi kintu yenda ibintu ashobora kuba yakoresha aho ngaho mu rugo, ibintu ese azabikora nta kibazo. We aramutse abimfashijemo, n'ubundi ibyo nzakora byose, nubwo abazaba bahari cyangwa badahari, ibyo nzakora bizaba biri online, bazabisanga kuri Kigali 250. Iyo nkuru yose bazayibona, iyo bidi yanyu ndakeka ko mwebwe ntabwo mwabura nk'abanyamakuru, niko kazi kanyu. Urumva ko
uzaba adahari azabibona online, njye nzakoresha telefone tuvugane mubwira ati dore ukuntu bimeze ko byagenze nk'umuntu wamfashije, nta kizakora yuko birthday yanjye yaba. Kaganga, kuki wahisemo bizinesi zawe kuzikorera hano mu Bugesera, z'injugu cyane cyane muri rusange, nta bindi bintu wakora? Ni uko impamvu nahisemo kuzikora hano mu Bugesera, usanga kenshi ahantu utuye uba uziranye n'abantu benshi cyane benshi, kandi ndumva ko ntabwo nari kuhava. Ikigo cy'amashuri kiranyegereye, kirimo hari haruguru baranyegereye, kandi naje kuransanga hano kano kantu karakenewe n'abantu, abanyeshuri bacanga bakagura, inshuti zanjye, abana nyine bo muri rusange twagiye dukurana mu rubyiruko, bose baza bakaneza imbere. Urumva ko kujya nk'ahandi hantu kujya gufonda abantu mutaziranye, ahantu karitse ubutazi neza biba bigoranye. Hano hantu kano kamashini naje gusanga karakenewe, niyo mpamvu nahisemo kuba nakoresha inama. Twabonye mu makaritsiye amwe n'amwe twagiye tunyuramo no ku muhanda, nta hantu twabonye akazu k'injugu niko navuga, kuko ni wowe twakabonanye, kubera iki hatari bwinshi akaba? Ni ukuvuga ngo karitsiye zose ntabwo ariko ibintu byose ushobora kuba wagenda ngo ubihasange, by'umwihariko bitewe n'ibyo bintu bihakorerwa cyangwa n'undi muntu no kuzana igitekerezo. Urabona ko ngiye nazanye igitekerezo bitewe n'uko nanjye mbona ko ahantu iki kintu kirakenewe, nabyizeho ko naje mbona iki kintu nta gihari. Nk'uko nifuza ko hari amakaritsiye amwe n'amwe nagiye nsura, nifuza kuba ndamutse mbonye nk'ubushobozi kugira ngo nagure bizinesi zanjye, nagenda uko ngenda mbona amafaranga nyabika, nkagenda nongeranya nkazagura kandi kamashini nkaba nagafata nkakajyana mu kandi gace nka ruguru, handi hantu nzi katari, nkafata umwana nkamuhereza, akambwira ati nawe hano hantu ujya hariya ujya umeza ngaha ku munsi. Byo numva ko ndamutse mbonye nk'utumashini nka 5 cyangwa 6 nkadushyira mu makaritsiye agiye atandukanye, ndakeka ko nibwo numva ko nzaba nangiye kuba mvuga ati umushinga wanjye nsa naho nkugejeje ahangaha, kuko nindamuka mfite nk'utumashini nka 6 turi ahantu hirya no hino tugiye dutandukanye, byanyemerera yuko nshaka guhita najya mu kibina. Sinzi niba hari ababizi kibina cyangwa amatsinda, kandi umuntu bamwe bagenda bizigamamo, kugira ngo noneho nanjye mbaje kuya nogeranya umushinga wanjye, mbe nagura nk'icyo kibanza nanjye nkubaka. Burya iyo ufite nk'ikibanza biroroha kubaka. Ngira ngo wenda komeza wakira abakiriya bawe, turacyagana Kaganga kuri byinshi bigiye bitandukanye muri rusange. Hanyuma abakunzi nyine ba Kigali 250 turakomeza tubabwire ko twaje igihe kandi twaje tutazananirwa, kandi ibiganiro byacu muri no COVID-19 muri gahunda mu rugo tutazicara, tuzakomeza kubereka ibiganiro bigiye bitandukanye muri rusange. Ikindi dukorera mwebwe, nta bandi dukorera, kandi nanone subscribe rekisha irakenewe muri rusange. Nanyarukire ku Nziza TV na ibiganiro byacu bigiye bitandukanye, ujye ukomeza kubikurikirana. Kuri kamera ndi kumwe na Dani, hanyuma Kaganga nyine nawe turacyaganira, twagiye mu kazi ke kugira ngo tuganire nawe byinshi bigiye bitandukanye. waje utambwiye kandi n'umuja muba ahangaha amusigariyeho, hari harimo cya cyuma kimwe bita ikiryabarezi kirabanagamo amafaranga. Urumva biba bitewe n'ukuntu ari muri covid hinjiramo umwe basi. So Kaganga, reka tugaruke kuri muhoza wawe wakurutiye bose, mangira wanjye. Ibyanjye na muhoza bimeze neza muri iyi minsi, ari kunezeza cyane bikanyura kabisa. Urukundo rwanjye nawe rugeze kure, ibyinshi we ntabwo bizi. byinshi bizi wowe nawe. Twitegure ubukwe byanyu. haracyari igihe kuko ubukwe ntabwo ari ikintu uhita wirukanyira. Ubuzima bw'iki gihe ubukwe ubutwaza gakeya kandi ibintu bikagenda neza, ntabwo uhita uhubuka, kuko muri iyi minsi hari ibintu byinshi nyikeneye. Kuko ikintu cya mbere urya iyo ugiye gushaka umugore, ukaba ufite byibura nk'ikintu runaka cyangwa akazi runaka waba ukora uzi kakwinjiriza, ibyo bintu birushaho kuba byiza cyane. Ariko iyo uhubutse ugashaka umugore nta kintu ufite kiri bube cyakwinjiriza, aba ari nk'ikibazo gikomeye cyane. Urumva ko
ubukwe bwanjye nk'ubwo cyokoza mbonye nk'ubushobozi bwo ngo mbonye ikintu cyo gukora. Ikintu cya mbere nshaka umushinga wo kubanza kuba nakora wanyinjiriza. Nyuma y'uko nawubona umushinga nk'ubonye, umushinga ndamutse nk'ubonye wo kuba nakora byabasaba kurushaho. Ubwo mba bakurikiyeho iki gukora bije zo kuba nashaka. Urumva ko iyo uri umusore uba ukeneye ibintu byinshi cyane. Nkeneye kuba byibura naba mfite nk'aho kuba. Nk'ubu ngubu nta nzu mfite. Sibyo kandi navuze ko njye ntabwo najya kuba nko mu nzu ya madamu. Yego n'ubundi nayo ni ntoya ni gato bamuhaye. Urumva agakene kuba yenda kavugururwa. Nabwo mbonye ubushobozi twaka. Mbonye nk'amafaranga nagenda nkayivugurura nkayigira nini nkayongera. Ariko ubu none nta bushobozi mfite. Urumva no gushaka ibintu byo kujya gushaka. Urumva nyine icyo mbura ni ubushobozi. Nabuze aho nahera. Abo ubwira ni abantu bafite n'umutima wa kimuntu bumvishe, ariko ndizera ko akazi kose ni akazi. Kose nagakora pe, njye akazi kose ndagakora sinjya nijena habe na gatoya. Pfa kuba njye akazi nakora kazatuma njye n'umugore wanjye tubaho neza nta kibazo dufite, mbega bizatuma twiteza imbere. Akazi kose njye nagakora, ubwo niba n'uwo gafite amamagare ngende nkakore. Baganga turimo turagenda wenda dusatira umusozo w'ikiganiro twagiranaga. Komanteri warazibonye nyinshi zitandukanye kuri kiriya kiganiro muzajya kugushopingira. Abenshi bavuze byinshi, hari abashimye, hari abanenze, hari abagize ibiki. Urababwira iki ku bantu banditse muri komanteri no ku bantu bavuze ibyo bashaka muri bo? Harimo nk'umuntu wanditse avuga ngo simuvuga izina, abanza avuga ngo umuntu w'umusore bakajya kumugurira imyenda koko. Urumva biriya ni ngombwa, biriya iyo umuntu mukunda nta kintu utamugurira. Ko yarabingura ni kubwo si uko wenda nabuze ibyo kwambara birenze, ariko uvuga ngo wenda nicyo umutima wenda waganisha kuba yamfasha. Nose bifuza se ko agenda akangura ikarito y'amandazi, yari kungurira ibinyomoro ndi uruhinja, ariko avuze reka mugurire umwenda. Uyu mwenda azajya wambara awunyibukireho. Aba ari ibintu birebe buri muntu akugura umwenda cyangwa ikindi kintu uzambara igihe ntigihite kirangiranye. Hari ikintu biba bivuze, babifashe uko bashaka. Gusa icy'ingenzi ni uko nabihawe n'umukunzi wanjye kandi ndamukunda nawe arankunda. Dana namamagaye ahubwo ese nkubeshye mwitabe se murekera cyangwa mwitabe ntacyo mwitabe ushyiraho pareye kuri by'amagare. Akunzi wa Kigali 500, reka twumve ibyo arimo aramubwira mu gihe twe turaganira. Nyine yahise amuhamagara twumve uko bimeze. Wapi ntago ndi mu kiganiro, ndimo ndotsa injugu. Urankumbuye? Shashiri nanjye ndagukumbuye cyane pe. Nukuri. Yewe numvaga nari gutekereza neza. Yo. Nukuri? Ariko nanjye nuko pe. Nanjye nuko, ahubwo nakomeje kwifata kuguhamagara. Navuze reka mbitwaze gake nze kuguhamagara byibura nka saa 4 numva uko waramutse, numva uko umeze. Yego niyo mpamvu rwose rukundo rwanjye. Saa 4 none dore saa 6 zirarenga. Ariko twavuganye da. Kuri WhatsApp. Ubusaka kanya warimo ukora iki? Ngiye koga. Kabisa nanjye ndimo ndatekereza ibintu byinshi cyane. Ndimo ndi hafi kuzagushyira mu rugo. Ase nkaka ariko mfite ikibazo. Nkaka kanya mbonye nk'umuntu nera nk'inkunga. Akavuga ngo yishingiye ubukwe bwanjye bwose. Akaboneka nk'undi umbwira ati nkuhaye inzu. Nanjye nkahita ati nshaka ko duhita tubana aka kanya, akaduhereza nk'ukwezi. Wabyakira gute, bifata gute? Njyewe byanshimisha. Byagushimisha? Kabisa shiri, reka nkureke noneho mbanze ncuruza injugu. Noneho ndaza kukuvugisha mu nyuma. Nta kibazo. Maze nandi mu kiganiro.
Kigali of course magana Batasi yanjye. Ngo kimo ntabwo nakoresha kigaragara abantu bagiye badukurikira mu biganiro bigiye bitandukanye ndamaje gusobanukirwa ukuri nanjye muri rusange maje kumenya ukuri kwimbitse Sugo. ngo Nese sandi live. uri live mu kiganiro kuri Kigali 500 Dani arakumva ndetse n'abaturage yasutse yatembagaye n'abantu bo mu Bugesera bamwe na bamwe baturi impande barakumva cyane. ubundi kuna n'umuntu nta kintu na kimwe uhisha bishyire ku karubanda ndahamya neza ko Umuntu ya kabiri. Danarimo aravuga ngo ubundi muhamagaye bigenze bite Sha mutima mba numva utari gutera neza. yego Yego. none uramuhamagaye tujya amahirwe no mu kiganiro bigenda neza. Ako mana we. Kigali 550 ikaba yikurikira babwira iki mu Sha nukuri ndabakunda cyane urumva. Kandi ndabashimira ku biganiro byose nyine twagiye dukora baradushyigikiye. Sha nukuri pe kandi namwe ndabakunda mwambaye hafi. Ingendo zose nagiye nkora kugira ngo ngere kuri Kaganga ni mwebwe. Nshimira cyane n'umubyeyi we mabukwe rwose ndamukunda. Ahari yumve ko nyuzwe kubera we. yubahwe cyane. Mana we yubahwe. Ariko muri Kigali 550 ntabwo ushaka kutwita nkaho turi ba data buka bawe. Sha nyine urebye namwe mwabimfashijemo. Namwe rwose ba data bukwe bubahwe. So anniversary ya Kaganga kuva muri Kigali ujya Bugesera uyiteguye ute? Ese keje ari muri guma mu rugo hari hano mu guma mu kare twatugendana bimeze bite muri rusange anniversary kuri 25? Jewe ni ukuvuga ngo anniversary yiwe ndayiteguye cyane. Nubwo wenda iyi covid yabaye nyinshi ariko ntabwo byambuza kwizirikana. Ngo zaba ari kuri online? Nzaba ndi online rwose. Yego. Reka tukureke muraza kuganira no kumama turi mu kiganiro twashatse kumenya se ibyo atubwiye koko acuruza injugu abanyate n'abaturage muri rusange nibiza no kuba ngombwa turashaka umwe mu muturage wacu tuganire nawe hanyuma urakoze. Yego namwe murakoze. Nomero yacu iracyari yandi ya WhatsApp. Yego. Urakoze Imana gumuje kandi usubize shira umusezero hanyuma dukore ikiganiro. Sheri Karame. nukuri urakoze cyane. Sheri nukuri nawe urakoze ariko nyine warumbeshye gutari mu kiganiro ariko nakubabariye sibyo. Nukuri urakoze kumbabarira sibyo. Kandi urabizi neza ko burya hari abantu benshi muri komanteri babifata harimo babifatamo ngo nk'imikino hari abo nagiye mbona bandikamo ngo ni filime se nkibaza ku mutima wanjye nk'abantu bavuga ngo ni filime koko mana basi bazarebe neza so gusa nanjye binshimisha nko kumamagara ndi mu kiganiro wumve ko atari urwango oya basi nanjye rajya basi mbishyire hanze babibone batazajya ngo ni ibintu bya filime ni comedy so niyo mpamvu rwose pe nanjye nyine abantu bagenda banyandikira bambwira se iyi si filime si komedi ni iki ndagira ngo mbabwire yuko ibyo bakeka atari byo. ntazibingibi narinzi kuri bumamagare Sheri nanjye ntabwo narinzi kuri mu kiganiro so reka mbanze nkwana nabo turangiza bari bansuye ndimo ndacuruza injogo nyine tubanze dukore turaza gusubira nyuma sina ngombwa ngo bamenye ibyanjye nawe byose birambuye kuko ntabwo ariko dukundwa n'abantu bose. Yego. wasangamo abatuvumira ku gahera batwifuza ibibi ntituzabane ubukwe buzapfe abo ngabo baguma iyo bari Uwiteka batugendereze kure ahubwo nabari abandika muri komenti ngo ni amafilime ngo ibyo ntabwo ari ibyanyabyo Imana yo mu ijuru ijye baturinda ijye batokesha bate ku ruhande mu izina rya Yesu bajye kure.
batumye n'injugu zanjye zishirira mukibavuga zirashirira bose ngo bashyize genda turaza reba ukuntu zibaye bitewe n'ikina sibyo sawa sawa akazi keza. abakunzi ba Kigali 500 tugeze ku musozo murabyumvishije ariko natwe tukagira umwanya abahora ngongongongwe ase filime n'ikiganiro bihurira he filime n'ikiganiro n'ahantu bihurira kene byaba ari ibindi mwumva mwego ubwanyu muri rusange habayeho imbaraga zo gukora buri kimwe cyose kugira ngo gikomeze tugere abafozi mwe nyene twaceke Isaka Manager dakina n'abana kina n'abari Kaganga reka dusoze twe twagusinye bakubonye byinshi bigiye bitandukanye namuza muravuganye dusoze niki tutagenda utabwiye abakurikiye Kigali 500 ndetse n'abafana bawe muri rusange icyo nababwira cyo ndabashimira cyane gukomeza kumba hafi gukurikirana ibiganiro byanjye bigiye bitandukanye hirya na hino abantu bagiye bambana kuri channel zigiye zitandukanye banyereka ko tukiri kumwe 5 kuri 5 kandi ndabakunda nabagiye banyandikira nabo nagiye bamweje naba muri cya kiganiro cy'ubushize bajya kungura imyenda narabashimiye na n'ubu ngubu nzakomeza mbashimire kuko nabo buri gihe banyeka ko turi kumwe isaha n'isaha so ndabashimiye cyane kandi nawe gusa ntugende naguhaye ku njugu Dani nawe ndaguhereza kuri kamera aho ngaho namwe mwansuye ntago nabyiteguye cyane reka mbahereze uburyo icyo uzasanga umuntu afite nawe nicyo azaguhereza ubwo rero nawe ndaguhereza injugu nizo usanze ni mu ndakora ibi ni ibiryo bimwe na bimwe twagiye turya muri rusange kugira ngo dukure kandi nanone abantu benshi bagiye batandukanye nizera ko nta muntu utarya turaryoshya ahubwo tutono nanjye nagiye nurya neza ko maze kumva nzihaje cyane mu Rwanda abadukurikiye amashashi yaraciwe iyi systeme nyine nigezweho kandi ibifitiye ubuziranenge Kaganga aratwakiriye kameramani wanjye arimo arisetse mu buryo ngo bimeze mwana nagara bwa mbere biriye mwana nagara bwa mbere n'inzoga n'aba diaspora bari hanze abazajya baza mu Rwanda bajye bete bamvugisha nzibakoreye mbafungiye neza muri ambaraje nzibagezeho bari bazumve ko kuba ndimo ndazikora babone ko nyine akazi mbega namenyereye nsigaye mfite nosiyo gukora injugu mbahereza bumve nyine injugu ukuntu zimeze harimo batazizi Kaganga wakoze kwitabira ndetse no kuduha umwanya wawe mu kiganiro twajyanaga kuri Kigali 500 nuko namwe murakoze cyane Isaka Manager ndabashimira cyane mwanakoze mwe mwese mwe mudukurikiye mu kiganiro byishira byishimwa byumvishije twe twasuye Kaganga katwitege nanone ku munsi wa anniversaire zameze bite ese nanone nyuma y'ibiganiro twaje tubagezaho mwarabishimye turabizi muri rusange ko mudushyikire ariko mwirinde nyamu na covid aho muri hose ko incene zimwe na zimwe twagiye tunyuramo twabonye abantu benshi batubahiriza iyi gahunda ariko irakureba irandeba kugira ngo tukomeze tuzasubire mu buzima bwacu bwari busanzwe muri rusange of course mwenye nitwa Cheke Isaka Manager ni Kigali 500 kuri kamera ne kumwe na Dani Imana y'u Rwanda ibarinde buri munsi buri saha turaprodinga nta n'umunsi muzicara mwabuze ibyo tubagezaho sama yazuzuye tubadushyizeho ikiganiro n'ibiganiro bigiye bitandukanye ariko muri no minsi muri gahunda Guma mu Rugo tuzakomeza tubazengurukiye tubereka amakaritsiye agiye atandukanye dore ko tubyemerewe kandi tuzabibagezaho ciao